Mu hejuru. Gatsata. Peteroli. Ariko ngo hejuru hari ikiyoka cyayiryamyeho. Abayobozi babuze ukuntu bayicukura urwo ruyoka ruyiryamye hejuru. Ariko buriya bazakicara imwe tuyicukure. Mpita mvuga nti reka nicishe bugufi, nasabye ngende duhure tuganire. Ubundi ibyo bintu nabyibuka nubwo twakwicarana. Ariko iyo nibutse ko nzapfa ndavuga ati twiyoroshye duce bugufi. Ucira bugufi Oya, Imana. Ariko wenda tureke buraga, ariko iyo nibutse ko nzapfa mani, ariko n'ubundi njye njya mbyibuka. Buriya niyo mpamvu muri studio nsobanuriramo yagasobanurira manitsemo ifoto ya Yanga, mba ndi kuyireba imbere, ko nakuze mufana, mbona ibintu akora, nanjye ubu nibyo ndi gukora. Yabikoraga neza, pioneer wa fresh, ku buryo rero iyo mbona umuntu nk'uwo nguwo yaragiye batagihari kandi ibyo bintu yarabikoze neza, iyo ushatse, iyo ubonye nk'abantu bakubwira ngo ibintu ukora turabikunda, birarenze birarenze, kugira bitagushuka nawe ngo wumve ngo urarenze Wumve cyane, uri igitangaza, uragenda hakaza undi, nawe ubu hari undi munyamakuru uzaza nyuma yawe urenze. And everybody else and told myself I'm free. Miss Cyangwa se wumva ko ugomba kuzuza ibyo ubwira abantu, nawe ukaba ubikora basi, uko byamera kose. Biba ni iyo sense nyine, ibyo ubwira abantu gerageza nawe ari byo ubukora. Iyo utekereje ko isi izarangira, ugatekereza ko Rocky azapfa, wibwira iki mu mutima wawe? Mpita mvuga nti reka nicishe bugufi, nasabye ngende duhure tuganire. Ubundi ibyo bintu nabyibuka nubwo twakwicarana. Naza ariko konza nkicara ukambaza ibibazo usabye, ubu nta kuntu wumva urenze. Ariko iki gisore kibwa kabiza. Ibaze ko Saba yicaza akambaza ibibazo mani. Wumva bidakwiye se? Ntabwo mba numva bikwiye njyewe. Ariko iyo nibutse ko nzapfa ndavuga ati twiyoroshye duce bugufi. Ucira bugufi Oya, Imana. Ariko wenda tureke buraga, ariko iyo nibutse ko nzapfa mani, ariko n'ubundi njye njya mbyibuka. Buriya niyo mpamvu muri studio nsobanuriramo yagasobanurira manitsemo ifoto ya Yanga, mba ndi kuyireba imbere, ko nakuze mufana, mbona ibintu akora, nanjye ubu nibyo ndi gukora. Yabikoraga neza, pioneer wa fresh, ku buryo rero iyo mbona umuntu nk'uwo nguwo yaragiye batagihari kandi ibyo bintu yarabikoze neza, iyo ushatse, iyo ubonye nk'abantu bakubwira ngo ibintu ukora turabikunda, birarenze birarenze, kugira bitagushuka nawe ngo wumve ngo urarenze Wumve cyane, uri igitangaza, uragenda hakaza undi, nawe ubu hari undi munyamakuru uzaza nyuma yawe urenze Kandi cyangwa baraje uhari. benshi bamwebwe se ntimwabikoze? Ariko mani, iyo turi inyuma ya kamera umbwira ko ngo uri umwe ku mubumbe. Mwaje nyuma yanjye. Uzi ko Rocky niwe muntu wa mbere kuri iyi si uhimba ikinyoma akanakivuga adaseka? Kadafi yarampamagaye ejo bundi, ambwira ukuntu yarambwira agiye gukora status ngo y'ibintu ngo wamubwiye ngo byabereye mu Gatsata. Ya nkuru y'ikiyoka se wayimubwiye? Kiryamye kuri iri, ariko ntabwo ari impimbano, n'abantu bari mu nzego barabizi ko ari byo. Ngo mu Gatsata. N'abayobozi barabizi. Ngo mu Gatsata bimeze gute? Rocky Kadafi yarampamagaye narasetse umunsi wose, ararwaye mu mutwe. Kadafi ariko ntabwo ari sérieux. Ari sérieux cyane Kadafi. Ahubwo ahantu naboneye ko Kadafi atari sérieux, nawe utari sérieux, iyo mwahuye noneho, ubonye ukuntu muhuza ubwensérieux. Bivuze ngo guhuza na Kadafi nuko ugomba kuba utari sérieux. Murahuza hagashya, ku buryo umuntu wese areba ikiganiro ati uzare muri comment iyo wahuye na Kadafi. Abantu bose bandika muri comment ngo bisha iyo yahuye na Kadafi aba yishimye. Oya, Kadafi iyo nahuye nawe mba nishimye. Ubwensérieux nyine buba bwamacinze. Ikibazo cya Kadafi se, Kadafi mani ntabwo agira ibintu by'uburyarya nka biriya byawe abantu bakuzi. Ariko se waba ku isi utaryarya gake gake usikamye? Kadafi se ko azajya aryarya? Ariko ye, ariko se Kadafi ni umwana mwiza cyane. Ngo mu Gatsata ngo hari ikiyoka kiryamye kuri peteroli, ngo babuze ukuntu bayicukura kubera icyo kiyoka. Oya, mu Rwanda ariko bavumbuye peteroli. Ariko noneho mu Gatsata ho ngo hari ikiyoka kiryamye Nyine iri mu hejuru. Gatsata peteroli. Ariko ngo hejuru hari ikiyoka cyayiryamyeho. Abayobozi babuze ukuntu bayicukura urwo ruyoka ruyiryamye hejuru. Ariko buriya bazakicara imwe tuyicukure. Wanyibukije ngo byo kwa mama butugo na wirorongomba. Kera batubwiraga ibintu kubera nta interineti wamuganisha, ukumva ari byo. Twarabeshywaga. Uzwi nk'iyo story igeze ku muntu wo mu cyaro, ahita avuga ati "Eh, eh, eh, eh." Ati mu Gatsata kuko hari Yajya areba peteroli. Gatsata nko ku mafoto, akavuga ati "Sha, ubu aha hantu hari ikiyoka kiri munsi kiryamiye peteroli." Ariko interineti man, interineti yatumye isi iba nk'umudugudu. Ufata aka WhatsApp ugahita uhamagara umuntu uri muri Amerika, mukavugana mwisanzuye, ukamenya amasaha bari, ukamenya ibyo bakora, ukamenya ibiki. Mbere man, uzi ko kuba uziranye n'umuntu uba muri biriya bihugu man, bavuga ati "Eh, uziranye n'umuntu uba i Burayi cyangwa muri Amerika." Utari tante uba muri Belgique. Bakumva ni nk'ahantu bakavuga harenze ngo cyane ntabwo nyine bibaho. Kuko ni kure, ntabwo uba uzi amakuru y'ibihabera, nabo ntabwo bazi ahanini amakuru y'inaha. Buriya uzi ko n'ubu ngubu bitaracika neza nubwo haje interineti? Hari nk'umuntu uguhamagara, mukavugana mukavugana, gase man ngo wakwiziye nasi ni nako nta gahunda sima afite. Ubwo si yo ntambara iri mu Rwanda man, urayikira? Hehe se? Nyine ni urugero. Barabikubwira benshi. Batekereza ko mu Rwanda hari intambara. Bati iyo ntambara iri i Kigali, kubera hari ibinyamakuru bareba, hari ibintu basoma. Bibeshya. Ese mwagiye mujya kuri Rock Entertainment? Ngo murapfuye, ngo mukirebera birarangiye. ibintu Nyine hari byanyu. umuntu ukubwira gutyo tu. Rero noneho ibaze nimba uyu munsi turi 2024, nimba umuntu akikubwira ngo waje inaha, washatse visa ukizira inaha, iyo ntambara ntiri guhitana man, iri kuba ko numva ngo byakomeye. Kandi ibyo bintu bamaze nk'imyaka 5 ubyumvana abantu babikubwira. N'uyu munsi kuvuga ati noneho ibaze noneho interineti itaraza, abantu benshi bataravugana, WhatsApp call zitarageraho ngo uvugane n'umuntu na videwo umwereke aho uri n'ibiki n'ibiki. Agasobanuye mwaranatubeshyaga Icyo kera. gihe twarabeshywaga. Wa Ni kera. yandi batubeshyaga ngo awirorongomba ngo yishwe na Kofi, ngo kubera kumuryana yitwa arakana gatoya karirimba bajyaga batubwira ngo Michael Jackson ngo yicishije, karirimba igenda irimo ngo Michael Jackson yarakicishije kubera ari gatoya. Nyine ibintu by'ibinyoma nk'ibyo ngibyo tu. Kubera Kubera nyine nyine dukorera icyegeranyo kuri Michael Jackson. Mba narabikoze byinshi. Waragikoze se? Ku ruhu rwe n'ibiki byose? Cyarancitse. Erega man, buri uhugiye mu isimbi. Umuryango mugari rega. Umuryango mugari w'isimbi. Ariko Rocky, wowe iyo wirebye ku muryango mugari ubona utishimye? Afrika. Tuvugisha, eh? Ishyari se urumva Mwumva amagambo Rocky avugiye kuri iyi sheni. Ishyari urumva nyine ntarikubure. Njya kubona ukabona umuntu ngo abantu bandwanya, ubu nawe urimo unandwanya. Ndakurwanya. Ubundi si ureba ko wujuje miliyoni, si wujuje miliyoni aryo ukubakira umuntu? Yego. Njye ninuza miliyoni nzasenya isimbi. Hari ubundi abantu bari mu nzego ebyiri. Hari umuntu uvuga ngo ningera hejuru nzubaka, nzahindura ibintu bibe byiza. Hakaba n'undi uvuga ati njye mbonye imbaraga zingeza hejuru, abanzi banjye nahita ndimbura bose. Nahita mbarangiza. Ni iki? Urabona nk'ubwenge wenda Hitler yari afite. Yari umunyabwenge nyine cyane. Yari umunyabwenge, ariko nyine waje gukora amakosa. Yari umunyabwenge wa danger, ku buryo nk'igitabo aba yaranditse n'uyu munsi nicyo nta muyobozi uba utagisoma, kuko kimufasha mu miyoborere. Nawe wigeze kugisoma? Nawe uzagisoma, cyitwa ngo Intambara Yanjye. Nta muntu utagisoma nyine tu. Mon combat. Abarenze nyine. Hitler no gukonvinka bariya Abadage, ukabasikama nyine, ukabashyira ku murongo. Nyine iyo bigeze ku kintu cyo kuvuga, nta muntu nyine urenze mu kuvuga nkawe. Ni nkuko nta muntu ukurenze mu Ariko nyine yakoze Ni nkuko ibintu nta muntu ukurenze mu kuvugira muri filime. Uzi yuko harya ngo uzi yuko tutareba agasobanuye? Oya, wowe urakareba, ndabizi, n'umugore we arakareba. Umunyarwanda. Umugore ashakunda agasobanuye kanjye. Mana Nyine umva ya- nkubwire, umunyarwanda wikunda akanakunda kwishima, sinzi ahandi hantu yishimira atari kugasobanuye. Ugasobanuye. Noneho nk'umudiyasipora ubundi uguza abonnement rimwe ku gasobanuye, ahandi hantu yongera kujya ahita arekeramo ikarita ubundi aca ukubiri n'irungu. Ahita arekeramo ikarita. Arekeramo ikarita Yoza kabisa. utwombo yirebera agasobanuye, sibyo? Agakoropa mu gasobanuye, urumva fresh cyane. Ndavuga iwe mu rugo, ndavuga iwe aza kumerera nabi ngo Diaspora buriya turanayikunda cyane. Itubeshejeho. Oya se. Ufite ikigore cy'ikidiyasipora na Rayisa. Igiki? Cyakoze Rayisa ambabaza, ntacyo dupfana. Ariko se ubu ngubu umugore wanjye uramushaka hirya? Mbese uri kuvuga ngo abadiyasipora ngo umudiyasipora ngo niwe ukubesheje? Baturekura twagwa mu muryango mugari barimo. Oya, no, bareba cano. Oya, ngo birasonse. Ngeze ngo nawe ufite chérie wundi w'umudiyasipora n'umudamu ku ruhande. Oya, mfite umugore gusa. Okay, aho ni sawa. Nkawe harya ufite iki? Nta mugore? Mfite Imana tu n'abantu. N'umwana umwe. Cyangwa ni babiri? Abo nihakanye nibo Oya, njye nta kibazo cyane. Cyangwa izavuyemo? Oya, ntabwo njya muri ibyo bintu byo kwica abantu. Gukuramo inda rega ni ukwica buriya mu bundi buryo. None se uyiteho umukobwa akagenda akazayikuramo? Ese utera Ntaba gute? akwica. Ntera gute inda ntarakora ubukwe? Ngewe urumva natera inda ntarakora? Kandi utemera ubukwe, cyangwa warahindutse? Sabe, baretse tukaganira ku kintu cyanzanye.